Bakunzi banjye, nagarutse kuri cya kiganiro cyacu mukunda kumva. Twese duhurire kuri Rayon Mountain TV kugira ngo dukurikirane kino kiganiro. Nabazaniye umugabo witwa Samweli. Ntabwo wavuga Samweli ngo wibagirwe abami bari bakomeye cyane muri Israheli, umwami wa mbere wo bitaga Sawuli, cyangwa se ngo wibagirwe umwami wamukurikiye wo bitaga Dawidi. Aba ngaba bari abantu bakomeye cyane mu bihe bya mbere bya Israheli. Ni ukuri, ntega amatwi tujyane, ntega amatwi dukomezanye, ntega amatwi wumve amateka ya Israheli, wumve abahanuzi, wumve, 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 ukomeze wumve, wumvirize aho Abayuda bari bageze. Uri kumwe na Rusasira Emmanuel, Elayono Mountain TV. Ese uyu mugabo mwakomeje kumva Samweli ni mwene nde? Ninde? Ni ryari yabayeho? Reka tuze tubarambure ikiganiro cyose ku murongo, tubabwire amateka ye, tubabwire ibyabaye mu bihe bye, ubuhanuzi bwe, ubucamanza bwe n'ukuntu yajyaga akora umwuga w'ubutambyi. Reka tuze tubakurikiranire, tubashyire ku murongo, tubasasanurire. Samweli akaba ari mwene Elukana, mwene Yerohamu, mwene Eruhu, mwene Tohu, mwene Sufi, mu muryango wa Efurayimu. Elukana yashakanye na Ana, Ana aba ingumba. Amara igihe kinini cyane ari ingumba, nuko kuko ngo Uwiteka yarazibye inda ye ibyara. Elukana abonye bimurambiye kandi bimushobeye, arongera ashaka umugore uwo bitaga Penina. Penina abyarira abana Elukana, ndetse abana benshi, akajya akina ku mubyimba Ana mukeba we. Mukeba w'agahinda karamwica, akajya yirirwa azamuka ajya i Shilo kujya gusenga no gusaba Imana umwana. Muri icyo gihe hari hariho umutambyi witwaga Eli. Eli nawe yari ashaje, agahora mu nzu y'Uwiteka. Yari yarasimbuwe n'abana be ku butambyi. Abo bana ariko ngo bahoraga bakora ibyaha, bagacumuza Abisiraheli. Abisiraheli nabo bari barinubye, byarabashobeye, bararekeye iyo ngiyo, barahebeye urwaje. Nuko Ana akajya azamuka akajya i Shilo gusenga, agasenga agasaba Imana, ariko kubera agahinda kenshi kari karamuzibye umutima, ngo akajya asenga atavuga, yiyongorera, azunguza iminwa. Nuko uwo mutambyi w'umusaza Eli araza asanga arimo arasenga, yibwira yuko yaba yanasinze. Nuko umuja aramubwira ati: "Databuja," Ana niko yamubwiye, "ntabwo nasinze, ahubwo ndimo ndasengana agahinda ko kubura umwana." Nuko Eli aramubwira ati: "Ngaho taha, Uwiteka aguhereze icyo umwifuzaho." Icyo gihe Ana arataha. Ageze mu rugo hashize igihe asama inda, ayibyaramo umwana, amwita Samweli, kubera ko yari yaragambiriye kuzamutura Uwiteka. Nuko igihe kigeze cyo gucuka, amudodera ikanzu nziza aramwambika. Elukana nawe ashaka imfizi nziza, ashaka amafu ye n'amaturo kugira ngo bashyire Uwiteka i Shilo, bagende bature Uwiteka kubera ko yabagiriye neza bakabyara umwana w'umuhungu. Nuko uwo mwana w'umuhungu, uko nababwiye, bari baramwise Samweli, baramuzamukana bamushyira mu nzu y'Uwiteka. Nuko akajya ahoramo iteka ryose ari kumwe na Eli. Eli akajya amwigisha gusenga no gusaba Imana. Nuko aba umuntu ukomeye cyane, akajya aba n'umuhanuzi. Imana ikajya imwereka ibyo iteretse Eli. Nuko uwo mwana arakura, agwiza imbaraga z'umwuka, akitonda mu byo akora, ndetse agakorera Uwiteka cyane, ndetse akumvira Imana ye. Aho i Shilo mu nzu y'Uwiteka abamo, abana na Eli, akajya yubaha Eli, akajya yubaha n'Uwiteka. Ariko Samweli ubwo yakoraga ibyo yubaha Uwiteka, niko abana ba Eli bo bangaga kumvira Uwiteka, bagakora ibyaha cyane. Bakishayisha mu byaha, bagaca imanza z'amahugu kugira ngo bigwizirize ubutunzi. Baba abasambanyi, bakajya basambanyiriza abagore babaga ku nzu y'Uwiteka mu marembo, binjiza abantu. Nuko bakajya barya n'ibitambo babijabuye, kandi icyo kintu cyaraziraga. Uwiteka arabireba, ararakara cyane. Nuko atuma umuhanuzi kuri Eli, aramubwira ati: "Genda umbwirire Eli, umubwire uti: 'Ibyo abana bawe bakora si byiza, kandi nawe wanze kubahana. Nuko rero ngiye kuzaca inzu yawe n'iya so ku butambyi.'" Reka ibyo umutambyi yahanuriye Eli tubisanga mu gitabo cya Samweli wa mbere 2:27. Uwo muhanuzi yamuhanuriye ati: Reka tuhasome twumve uko havuga. Haravuga ngo: "Nicyo gitumye Uwiteka Imana ya Isiraheli ivuga iti: 'Ni ukuri nari naravuze yuko ab'inzu yawe n'ab'inzu ya so bazajya bagendera imbere yanjye iteka ryose. Ariko none Uwiteka aravuze ngo: Ntibikabe, kuko abanyubaha ari bo nzubaha, ariko abansuzugura bazasuzugurwa. Umva ye, iminsi izaza nzakuvutse amaboko yawe n'urugo rwawe n'urwa so, he kugira uwo muri mwe uzagera mu zabukuru.' Kandi mu byiza Imana iha Abisiraheli byose, wowe uzabonera mwo umubabaro mu nzu yanjye. Nta n'umwe wo mu nzu yawe uzagera mu zabukuru iteka ryose. Kandi nihagira umuntu wawe uzasigara ntamukuye ku gicaniro cyanjye, azatuma usubiza amaso imutwe, akubabaze umutima wawe. Ab'urubyaro rw'inzu yawe bose bazajya bapfa bakenyutse, kandi ikizagera ku bahungu bawe Hofini na Finehasi kizakubera ikimenyetso: bombi bazapfira umunsi umwe. Nzaherako nihagurukirize umutambyi wiringirwa, uzakora ibyo umutima wanjye n'ibyo nibwira, kandi nzamwubakira inzu ikomeye, azagendera mu maso y'uwo nimikishije amavuta iminsi yose. Nuko bizaba bitya: umuntu wese wo mu nzu yawe azaba acitse ku icumu, azaba azajya amupfukamira, amusaba agafeza n'agatore k'umutsima, amubwire ati: 'Ndakwinginze, umpe umurimo umwe wo mu batambyi, kugira ngo mbone agatsima ko kurya.'" Ngibyo Imana yabwiye Eli mu kanwa k'umuhanuzi, yarongeye ibihishurira Samweli. Samweli nawe aragaruka abibwira Eli. Eli amenya neza yuko Uwiteka yamukuye ku ngoma. Nuko ingoma ya Eli irangira ityo ku butambyi. Ariko Uwiteka yarateguye kera cyane kuzamusimbuza Samweli, nk'uko yabivugiye mu kanwa k'umuhanuzi ngo: "Nzihagurukiriza undi muntu uzagusimbura ku ngoma y'ubutambyi." Nuko Samweli arakura, aba umutambyi wa Isiraheli, akaba n'umucamanza wa Isiraheli, akaba n'umuhanuzi, byose uko ari bitatu. Igihe kimwe Abisiraheli baza kwiyongoza, batera igihugu cy'Abafilisitiya, barabatera, barwana nabo. Abafilisitiya ariko rero barabatsinda, bagaruza umuheto, batsinda Abisiraheli cyane, bagira i Shilo, bica abahungu ba Eli bombi. Nuko abahungu ba Eli, nk'uko umuhanuzi yabivuze, bapfira icyarimwe. Ariko ntibarekera aho, barakomeza barazamuka bajya n'i Shilo. Banyaga isanduka y'Uwiteka, bayitwara mu gihugu cy'Abafilisitiya. Nuko abantu bose babyumvishe, inkuru iba mbi cyane mu matwi yabo. Eli abyumvishe yuko abahungu be bapfuye bombi kandi isanduka y'isezerano yanyazwe, yikubita hasi, agwa akuba ijosi, arapfa. Umugore n'abagore b'abahungu be babyumvishe, bari batwite, babyumvishe nabo bapfa batyo. Nuko inkuru y'urupfu rw'abahungu ba Eli na Eli n'abakazana be bose irangira ityo. Ariko n'umuryango wa Eli wose wagiye upfa buhoro buhoro, buhoro buhoro, barapfa barashira. Nuko abasigaye bakajya birirwa bajya guhakwa kwa Samweli kugira ngo abahereze umurimo w'ubutambyi, kugira ngo babone ibyo barya. Samweli aba umuyobozi w'Abisiraheli, abayobora neza cyane, nuko akajya anatambira abashaka gutamba ibitambo, kandi abacira n'imanza nk'uko Uwiteka abyifuza. Abisiraheli barishima, barongera basubira mu mudendezo, barongera baratunga, baratunganirwa, kandi abayobora neza mu mahoro. Igihe kimwe nawe amaze gusaza, asimburwa n'abahungu be ku ngoma y'ubutambyi, bakajya bacira Abisiraheli imanza za kibera. Nabo batangira kwigira nk'abahungu ba Eli, bakajya bakora ibyangwa n'Uwiteka. Hanyuma Abisiraheli nabo baza kugira agahinda kenshi, basanga Samweli aho yari ari, baramubwira bati: "Dore urashaje kandi umaze gukura, abahungu bawe ibyo bakora ntabwo ari byiza. Turashaka ngo utwimikire umwami kugira ngo natwe tube nk'andi mahanga, natwe tugire umwami utuyobora." Nuko Samweli agira agahinda kenshi, aya magambo ayazamura ku Uwiteka, ayatura Uwiteka. Uwiteka aramubwira ati: "Reka, reka, humura, bakorera ibyo bifuza, kuko ntabwo ari wowe banze, ari njyewe banze. Ahubwo ubasobanurire uko umwami agenza, kugira ngo bamenye neza uko umwami azabagenzereza." Nuko Samweli aragenda, abwira Abisiraheli, arababwira ati: "Umwami azabagira gutya, azabahaka, azabagira abagaragu be, azafata abakobwa banyu abagire abagore be, abandi abagire abaja be, afate abasore banyu b'intarumikwa abagire abagaragu be, bagendera ku ngabo ze, bagenda bamurinda." Nuko Abisiraheli ati: "Biramaze, tugirire uko tukubwiye, turashaka umwami, turashaka ko utwimikira umwami." Nuko Samweli aragaruka, arongera abitura Uwiteka. Uwiteka aramubwira ati: "Byihorere, abo niko bameze, ntibagonda ijosi. Ahubwo ejo nzakwereka umuntu uzamunyimikira amavuta kugira ngo abe umwami wa Isiraheli." Bukeye bwaho rero, Akishi aza kubura indogobe, yohereza umuhungu we Sawuli kujya kuzishaka. Sawuli agiye kuzishaka arazibura. Maze kuzibura, ariko aho yari ageze yumva ko ngo hari bamenya, ashaka kujya kumusobanuza kugira ngo amenye ko babona izo ndogobe cyangwa se zabura, ashaka kumenya ibyazo. Nuko ayobozayo, arazamuka ajyayo. Akigerayo, Uwiteka abwira Samweli ati: "Dore uyu nguyu ubona niwe nemeye ko azaba umwami wa Isiraheli." Nuko Samweli aramwegera, nawe ari kumwe n'umugaragu we, aramwegera, amusobanurira iby'ubwami bwa Isiraheli, nuko amusukaho amavuta. Bukeye bwaho aramubwira ati: "Tuzahurire ku kanunga, hanyuma mbwire Abisiraheli kugira ngo biyerekane, kugira ngo babone umwami." Nuko bigenda bityo, bahurira ku kanunga, Abisiraheli baraza, batora umwami wabo kugira ngo abe umwami koko. Bajya mu mazu yose ya Isiraheli baratora, inzu ya Benyamini iratorwa. Bajya mu mazu ya Benyamini baratora, nuko inzu ya Kishi nayo iratorwa. Bajya mu nzu ya Kishi nabwo baratora, baratora, hatorwamo Sawuli. Sawuli baramushaka baramubura, nawe kumbe yihishe. Nuko Samweli abereka aho yihishe, baramuzana. Agihagarara ngo abasumba bose, kuko ngo yari mwiza cyane, afite n'uburanga cyane. Nuko Sawuli aba umwami w'Abisiraheli atyo. Mu myaka Sawuli yamaze ku ngoma, nawe yakoze ibyangwa n'amaso y'Uwiteka. Ibyo bintu bibabaza Samweli, akajya ahora amusengera. Nuko Uwiteka abwira Samweli ati: "Kuki uhora usengera Sawuli, kandi njyewe naramuciye ku ngoma? Ahubwo dore niboneye umuturanyi we, jya kwa Yesaya unyimikireyo umwana niboneye." Aragenda, ageze kwa Yesaya yimika Dawidi. Dawidi ngo yari umwana wahoraga mu ntama, ariko akaba ngo umucuranzi mwiza cyane. Nuko Uwiteka amwimikisha amavuta, amaze kumwimikisha amavuta aba umutware wa Isiraheli. Ariko mu byababaje Uwiteka ni uko Uwiteka yajyaga atuma Sawuli ku rugamba, akavuga ati: "Genda wice Abamaleki," akabyanga, ahubwo aho kugira ngo abice abamare nk'uko Uwiteka yabivuze, akitoranyirizamo abeza akaba ari bo asigaza, abagore beza, inka nziza, n'umwami waho nawe akamusiga. Nuko ibyo bibabaza Uwiteka, ndetse bibabaza Samweli, akajya ahora amusengera. Niko kumukura ku ngoma. Imana iza kumuhana rero mu Bafilisitiya, mu ntambara barwanaga agwamo, arapfa, aratanga, asimburwa n'umwami w'Imana yimikishije amavuta, Dawidi. Uwo mwana we yagendeye mu nzira y'Uwiteka uko Imana ibishaka, na bugingo n'ubu izina rye riracyavugwa kubera kugendana n'Uwiteka. Ngo yagiraga umutima wo gusaba imbabazi no kubohoka, akagira umutima wo kuramya Imana akayinezeza. Nuko Samweli aratanga nawe, amaze gutanga asiga Dawidi ku ngoma ari umwami w'Abisirayeli. Ariko mu byababaje Uwiteka ni uko Uwiteka yajyaga atuma Sawuli ku rugamba, akavuga ati: "Genda wice Abamaleki," akabyanga, ahubwo aho kugira ngo abice abamare nk'uko Uwiteka yabivuze, akitoranyirizamo abeza akaba ari bo asigaza, abagore beza, inka nziza, n'umwami waho nawe akamusiga. Nuko ibyo bibabaza Uwiteka, ndetse bibabaza Samweli, akajya ahora amusengera. Niko kumukura ku ngoma. Imana iza kumuhana rero mu Bafilisitiya, mu ntambara barwanaga agwamo, arapfa, aratanga, asimburwa n'umwami w'Imana yimikishije amavuta, Dawidi. Uwo mwana we yagendeye mu nzira y'Uwiteka uko Imana ibishaka, na bugingo n'ubu izina rye riracyavugwa kubera kugendana n'Uwiteka. Ngo yagiraga umutima wo gusaba imbabazi no kubohoka, akagira umutima wo kuramya Imana akayinezeza. Nuko Samweli aratanga nawe, amaze gutanga asiga Dawidi ku ngoma ari umwami w'Abisirayeli. Murare neza ngaho, bye bye. Kandi niba ikiganiro wagikunze, kora subscribe, ukore share, ukore na like kugira ngo ibiganiro byacu byose bijye bibageraho. Ciao ciao, iyi ni Erayona nk'ibisanzwe, nitwa Rusasira Emmanuel. Murakoze cyane.